Wari uzi ko ikiganiro cya Radiyo Rwanda. Mu bitabo by'iyobokamana rya gikristu bavuga ko kera cyane, Imana itararimbuza isi umwuzure, mu bantu bari batuye ku isi harimo abantu banini cyane, bari bafite ubunini tutigeze tubona. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi. No mu gihe cyo hanyuma, abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu, babyarana n'aba bana, ari bo za ntwari za kera zari ibirangirire. Byanditse muri Bibiliya Yera mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 4. Bivugwa ko hari abana b'Imana bamanutse ku isi muri icyo gihe, maze baryamana n'abakobwa b'abantu, babyarana abana banini cyane, aribo bavugwa muri iki gitabo cy'Itangiriro. Aba bantu ba rutura bavutse mu kwihuza kw'abana b'Imana n'abana b'abantu babise Nefilimu, bisobanuye ibivejuru cyangwa se abahanutse mu ijuru. Bivugwa ko buri umwe muri aba bantu yapimaga metero ziri hagati y'2 n'4 z'uburebure. Nta muntu twabonye ureshya gutya. Iyi ngiyi ntabwo ari inkuru iri muri Bibiliya gusa, ahubwo inkuru nk'iyi ngiyi iri no mu bitekerezo, inyandiko n'imigani by'abaturage b'Abanyasumere, bavuga ko mu mateka yabo hari imana zigeze guhuza ibitsina n'abantu, maze bakabyara abana banini cyane ku rwego tutigeze tubona abantu bangana uko nguko. Muri iki gihe cyacu, umuntu tuzi muremure kuturusha twese yitwa Sultan Koesen, Umunyaturukiye upima metero 2 na santimetero 51 z'uburebure. Uyu munsi, hifashishijwe ubuhanga bw'abantu, byemezwa ko bishoboka ko abantu bashobora kuba banini kuri uru rwego. Abantu bangana gutya nta bakiri ku isi, barazimye. Ibinyabuzima binini bisigaye ku isi ni ibiti ndetse na zimwe mu nyamaswa z'igasozi. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Imbere y'inyamaswa nk'imbogo, inzovu, imvubu ndetse n'ingagi, twebwe abantu turi ibinyabuzima bito cyane mu ngano. Iyi si ituwe n'inyamaswa za rutura mu bunini. Usibye ubunini bw'izi nyamaswa, zinafite ububasha butagirwa n'indi nyamaswa iyo ari yo yose hano ku isi. Tugiye kuvuga kuri zimwe mu nyamaswa nini kurusha izindi, ndetse tuvuge impamvu ingano y'inyamaswa ari ingenzi cyane ku mibereho yayo hano ku isi. Ukubaho kwazo zigukesha ubunini bwazo, ariko muraza kubona ko ubu bunini bwazo ari nazo ntege nke zazo. Izi nyamaswa nini ziri ku isi uyu munsi ntabwo arizo nini zabayeho kuva isi yabaho. Hari izazirutaga, ariko zazimye kubera ko zitashoboye kwihanganira ihindagurika ry'isi. Inyamaswa za rutura ziriho uyu munsi nazo ziri mu byago byo kuzima nk'uko abakurambere bazo bazimye. Nizo za mbere zigirwaho ingaruka na plasitike zoherezwa mu nyanja, ndetse n'izamuka ry'ubushyuhe bw'isi n'irindi hindagurika ryose ribaho. Ikaze. Uyu munsi mu nyamaswa ziri ku isi nta n'imwe iruta iyitwa baleine bleue, inyamaswa iba mu mazi manini nk'inyanja. Ntabwo ari ifi nubwo ituye mu mazi ikaba inateye nk'ifi. Ni inyamaswa y'inyamabere. Baleine z'ingore nizo nini kurusha iz'ingabo. Ipima metero ziri hagati ya 25 na 27 z'uburebure. Ubwayo ingana n'urugendo, igapima toni zishobora kugera ku 130 z'uburemere. Ibi ni ibiro 130,000. Hariho n'izishobora kugira uburebure bwa metero 31 n'ibiro 170,000. Nta yindi nyamaswa ingana gutya iri ku isi uyu munsi, kubera ko hari baleine zifite ubunini bungana n'uko wakwegeranya inzovu 33 zose ukazikoramo inyamaswa imwe ya rutura. Muri Afurika y'Epfo, ahameze nko ku ndiba y'isi, ahitwa Cape Agulhas, niho hahurira inyanja ya Atlantike n'inyanja y'Abahindi. Hano hari amazi akonje cyane ariko yuzuye ibiribwa ku moko atandukanye y'inyamaswa ziba mu mazi. Usibye izi baleine twavugaga, hano habamo indi nyamaswa nini yo mu mazi, ariko iri mu bwoko bw'amafi. Requin ni imwe mu nyamaswa nini ziba mu mazi, ikaba inkazi mu guhiga. Requin blanc ishobora gupima metero 6 z'uburebure, ikagira toni 2 z'uburemere. Kubera ko ari ifi, Rimwe na rimwe ijya ikina mu mazi, ikajya izamuka igasimbukira muri metero nke hejuru y'amazi, ikongera ikamanuka. Ibi ngibi ishobora no kubikora iyo irimo guhiga, hari nk'agasimba igiye gufata hejuru mu kirere, hejuru y'amazi. Kubera uku kuntu ingana, iyo izamutse mu mazi ikinaga mu kirere igasubira mu mazi, ushobora kugira ngo ni igisasu cya missile, kubera ingano y'amazi izamura mu kirere iyo yikubise mu nyanja. Mu guhiga nta kibazo na kimwe igira cyo gufata umuhigo, kubera ko ifite amenyo ashobora kurenga 2000, amenyo 2000 mu kanwa. Amenyo yayo ari ku mirongo 13. Ifite amenyo asa n'ari mu ma étage. Igira amenyo 36 hejuru n'andi 42 hasi ku mirongo 13. Mu gushinga amenyo mu kintu ifashe, buri ryinyo irishingana ingufu zipima ibiro 60. Ibi ngibi byongereho umuvuduko w'urwasaya rwayo, uraza kumva ingufu zayo mu gushuna cyangwa mu gufata ikintu. Kurumwa nayo nibyo bintu bibabaza kurusha ukurumwa n'indi nyamaswa iyo ari yo yose mu ziri ku isi. Uko inyamaswa iba nini, niko umubiri wayo uba ufite ubushobozi bwo gukora ubushyuhe buhagije no kububika. Imibiri y'inyamaswa nto yigorwa no kubika ubushyuhe buhagije bwo kuzibeshaho. Ubunini bwa requin buzemerera guhiga mu mazi akonje, aho inyamaswa zimwe na zimwe zitagera. Ishobora kuba mu mazi afite dogere Celsius 3 z'ubukonje, aba ari hafi kuba urubura. Kuba ifite umubiri ubika ubushyuhe ku buryo ibuhorana, bivuze ko igihe icyo ari cyo cyose, mu kanya nk'ako guhumbya, igihe icyo ari cyo cyose yabona umuhigo, irawucakira. Ku isi yose hari amoko hafi 500 y'izi nyamaswa. Zimwe zirya ibimera, ariko izihiga inyamaswa ntayiruta requin blanc mu bunini. Nubwo ishobora gupima metero 6 z'uburebure, ariko uyigereranije n'abakurambere bayo, nayo ubwayo usanga ari akana. Iyitwa megalodon yabaga ikubye requin blanc inshuro 3 mu bunini, bivuze ko yashoboraga gupima metero 18 z'uburebure, ikagira toni zirenga 100 z'uburemere. Iyi yabaye umwami w'inyanja mu gihe cy'imyaka hafi miliyoni 20. Akanwa kayo konyine kapimaga metero 4. Yashoboraga kwasama ugapima metero 4 hagati y'umunwa umwe n'undi. Aka ni akanwa kamira inzovu yose uko yakabaye ikagenda. Iyi ngiyi yahigaga baleine, za zindi ziruta izindi nyamaswa zose mu bunini mu ziri ku isi uyu munsi. Binavuga ko megalodon zacitse kubera ko baleine zagiye zigabanuka mu nyanja, maze megalodon zibura icyo zirya. Nta zindi nyamaswa zari kuzihaza. Uyu munsi mu nyanja z'isi hasigaye baleine 3000 zonyine. Mu 1926 baleine zari ku isi zari 125,000. Barazihize kugera hasigaye 3000 uyu munsi. Bazihiga ngo bazirye, kubera ko imwe ishobora kuvamo toni nyinshi z'inyama, ariko zinagira amavuta yaka nka peteroli. Mbere y'uko peteroli ivumburwa, amavuta ya baleine yacaniye benshi. Uyu munsi hari impungenge ko requin nazo zizashira mu nyanja z'isi. Kenshi dutekereza ko inyamaswa nini cyane nta kizinesha, ariko ukuzima kwa megalodon ndetse n'ahazaza hatizewe ha baleine na za requin ni ikimenyetso ko ibingibi twizera atari byo. Inyamaswa za rutura ntabwo ziba mu mazi gusa. Mu bice by'ubutayu bwo mu majyepfo ya Afurika, nko muri Namibiya, hari inyamaswa ndende kurusha izindi zose mu ziba ku butaka, twiga cyangwa se girafe. Hari n'abayita agasumbashyamba. No muri Parike y'Akagera zibayo. Ubutayu bwa Namibe nibwo butayu bumaze igihe kinini kurusha ubundi bwose bwo ku isi. Ni hamwe mu hantu hakakaye kurusha ahandi hose ku isi. Ubutaka bwaho bumeze nk'ubwo ku kwezi. Hari imyaka igishira hataguye n'igitonyanga kimwe cy'amazi. Birumvikana ko utapfa kuhabona ikimera icyo ari cyo cyose, ari nayo mpamvu utakwitega kuhasanga imwe mu nyamaswa zirisha ziri mu nini ziri ku isi. Nyamara ubu butayu bucumbikiye twiga nyinshi. Iyitwa twiga ya Angola cyangwa se girafe d'Angola ipima metero 6 z'uburebure. Abarebare muri twebwe bapima metero 1 na santimetero 80. Twiga nkuru ipima ibiro birenga 1000. Girafe d'Angola niyo yonyine ku isi iba mu butayu. Ikenera amagana y'ibiro by'amababi buri cyumweru kugira ngo ishobore kubaho. Iyakura he mu butayu? Iyi nyamaswa iri mu binyabuzima byiza kandi by'ibitangaza iyi si ifite. Iyo imaze gukura igira ijosi ripima metero 3. Ijosi ryayo ryonyine ripima ibiro birenga 100. Mu butayu bwinshi hari ibice biba byarahoze birimo imigezi mu magana y'imyaka ishize. Ibi bice rimwe na rimwe biba birimo ibimera bifite imizi imanuka ikagera hasi muri metero nyinshi z'ubujyakuzimu, aho ishobora kunyunyuza amazi. Ibi biti nibyo twiga zirishamo mu bushorishori kandi zihagaze hasi. Kubera ubuhehere buba buri mu mababi y'ibi biti twiga zirya, iba ishobora kubaho amezi menshi itanyoye n'igitonyanga kimwe cy'amazi. Twiga imara igihe kinini cy'umunsi ihagaze, inasinzira ihagaze, no kubyara ibyara ihagaze. Ziri mu nyamabere zidakenera igihe kinini cyo gusinzira. Isinzira igihe kiri hagati y'iminota 10 n'amasaha 2 ku munsi. Iri mu nyamaswa zifite ururimi rurerure. Ururimi rwayo rupima santimetero 45, ku buryo irukwedura rukagera kure mu giti. Zose uko zakabaye zifite amabara ameze nk'ibirabagwe ku ruhu rwazo, ariko ariya mabara ntabwo ziyahuza. Buri yose ifite ayayo, nk'uko natwe ntawe usa n'undi mu bimenyetso biri ku bikumwe byacu. Indi nyamaswa nini tugiye kuvugaho yo ntabwo iba mu butayu, ahubwo iba mu bibaya no mu migezi cyangwa se ibiyaga. Imvubu, inyamaswa nini isa n'ihorana umutuzo n'ubwitonzi, ariko ni byiza kutabyibeshyaho kubera ko iri mu nyamaswa z'inkazi kandi z'inyamahane. Ni ngufi mu ndeshyo, ariko ishobora gupima toni 3. Iri mu nyamaswa zo ku butaka ziremereye. Ifite amaguru magufi cyane. Kugira amaguru magufi kwayo ni ingenzi cyane, kubera ko iyo iza kugira amaguru maremare ho gato ku buremere bungana uku nguku, ntabwo byari gukunda. Ibi biro byari kuvuna amaguru yayo ikisenyura ku butaka. Imvubu ntabwo zizi kwihanganira ubushyuhe, ni nk'ingurube. Zikunda kuba ahantu hari amazi, aho ishobora kwibira mu mazi ikarengerwa, ariko ibirenge byayo bikaba bikora hasi ku ndiba. Ubusanzwe zirya ibimera. Amabwene yayo rimwe rishobora gupima santimetero 50. Iyo zirwana zirarumana, intambara yazo ishobora kumara iminota 10. Bitekerezwa ko Kenya aricyo gihugu kirimo inyamaswa nini z'indyabyatsi nyinshi kurusha ahandi hantu aho ariho hose kuri iyi si. Uvuze indyabyatsi nini aba avuze impigi za rutura. Iyo bavuze impigi za rutura, kenshi baba bavuze intare twise umwami w'ishyamba. Intare nizo mpigi zikomeye zo muri aka karere ka Afurika y'Uburasirazuba. Ishobora kwica imbogo, ndetse iyo ari nyinshi zishobora no kwica inzovu. Gusa ibi ngibi ntabwo bihindura intare inyamaswa idakorwaho muri aka karere. Hari indi, iyi ngiyi yo nta nubwo ari nini, ariko ifite urwasaya rujajanga amagufa y'izindi nyamaswa rukayahindura ifu. Urwasaya rwayo rufite ingufu zikubye inshuro 2 iz'urwasaya rw'intare. Impyisi. Hashize amagana y'imyaka intare n'impyisi bihanganira kuba ibihangange mu ishyamba. Bitekerezwa ko impyisi ariyo mwanzi wa mbere w'intare. Inyinshi ziba mu matsinda manini ayoborwa n'ingore irusha izindi zose ingufu n'ubunararibonye. Izwiho cyane kwiba umuhigo w'izindi nyamaswa, ari nabyo bituma ubuhanga bwayo mu guhiga butavugwaho rumwe, ndetse benshi nta nubwo babwemera. Benshi batekereza ko itajya yihigira, ahubwo irya ibyipfushije cyangwa se ikiba imihigo y'izindi nyamaswa. Izi kwiruka kubera ko ishobora kugera ku muvuduko w'ibirometero 60 ku isaha. Impyisi ni inyamaswa zizi kubana hagati yazo. Kuri zo ifunguro rirasangirwa. Iyishe umuhigo irazana igasangira n'izindi. Gusa gufata umuhigo ni ikintu kimwe, kuwurya mu mutuzo utawambuwe n'izindi nyamaswa ni ikindi kandi kigoye. Kenshi iyo impyisi zirimo kurya inyamaswa zishe, intare zikunze kuba ziri hafi aho ngaho zikazizaka. Ku manywa iyo itsinda ry'impyisi ririmo kurya inyamaswa ziyiciye, intare zikaza, impyisi zihita zisiga wa muhigo zikiruka, kubera ko intare iba yiteguye kwica impyisi iyo ari yo yose yayihagararira mu nzira igihe ishaka kurya iyo nyamaswa yishwe n'impyisi. Bitekerezwa ko buri gihe intare zirya 70% by'inyamaswa ziba zishwe n'impyisi. Buri gihe zirazitesha. Ibi ni ku manywa, kubera ko mu ijoro intare nta jambo ziba zifite ryo kuvuga imbere y'impyisi. Impyisi ni inyamaswa z'ijoro. Amaso yazo areba neza cyane mu ijoro. Iyo intare zafashe umuhigo mu masaha y'ijoro, Hakagira impyisi izibona, ihita yihutira guhamagara ngenzi zayo. Iyo ihamagara ngenzi zayo, isohora ijwi rishobora kumvikana mu birometero 5. Abantu ba kera, mbere y'iri terambere twagezeho, bavugaga ko bajyaga bazumva igicuku kinishye. Zizi gusobanura amajwi yazo, ku buryo bitewe n'uburyo ivuze, izindi zumva icyo ishatse kuvuga. Ntabwo zitinda kugera aho zihamagajwe. Kenshi iyo bigenze bitya, zikora uruziga ku ntare. Inkuru muri zo niyo itanga ikimenyetso cyo gutera urwara rwa mbere ku ntare. Buri yose igenda ikoraho yitarutsa, kugera ubwo intare zibonye ko nta mahitamo zifite usibye gusiga wa muhigo wazo zigahunga. Kuba impyisi zifite ubushobozi buhambaye bwo kureba mu ijoro, kandi zikagira ubushobozi bwo kumva ku buryo yumva amajwi avuye mu birometero byinshi, nibyo biziha ubushobozi bwo kunesha intare mu masaha y'ijoro. Impyisi ni nto mu ngano kurusha izindi nyamaswa nyinshi z'impigi, ariko ntabwo ari nyinshi zifite urwasaya rufite ingufu nk'urw'impyisi. Iyo impyisi ishinze ibijigo byayo mu kintu, ikoresha ibyitwa pound force per square inch 1100. Izi ni ingufu ikintu runaka gikoresha mu kwishinga mu kindi. Pound force per square inch imwe ingana n'ibiro 703 kuri metero karimwe. Hamwe n'izi ngufu, kumenagura igufi iryo ari ryo ryose ni ikintu kitagora impyisi na gato. Ingufu z'urwasaya zingana uku nguku zivuze ko ifunguye umunwa wayo ikasama, igashyira igufa cyangwa se umubiri w'indi nyamaswa hagati y'umunwa wayo wo hejuru n'uwo hasi, ubundi ikamanura iminwa yombi ikayihuriza kuri rya gufa, ibikorana ingufu zibarirwa mu magana y'ibiro. Kenshi bavuga ko impyisi iyo ifashe ihene, inka cyangwa se indi nyamaswa, iyicakira rimwe, ikayicakirana ingufu ku buryo mu masegonda runaka iyishikuzaho igice cy'umubiri nk'ukuguru cyangwa ukuboko, ikiruka, undi mubiri ikawusiga aho ngaho. Biterwa n'izi ngufu z'urwasaya rwayo. Bivugwa ko ibyo zirya byose zibyiba izindi nyamaswa zabyiyiciye, ariko si ibyo, kubera ko nazo zirahiga. Mu gupima ingufu z'urwasaya rw'inyamaswa iyo ari yo yose, banareba umuvuduko inyamaswa runaka ikoresha mu gufunga umunwa igihe yasamye ishaka gukacira ikintu runaka. Umuntu agira pound force per square inch 160. Uramutse wasamye, umuntu agashyira urutoki rwe mu kanwa kawe, ukamanura amenyo yo hejuru agahura n'ayo hasi ku muvuduko munini ushoboka, urwo rutoki rushobora gucika. Abantu barumwe n'umwana urimo kumera amenyo barabizi. Inyamaswa ya mbere ifite urwasaya rukomeye kandi rufite ingufu zo gushuna kurusha izindi nyamaswa zose ni ingona. Ingona ifite pound force per square inch 3700, ikurikirwa n'impyisi. Impyisi zizi gukorera hamwe iyo zigomba guhangana n'inyamaswa y'inkazi nk'intare. Zizi kuyizenguruka zivuza amajwi yo gukanga, ku buryo iyo nyamaswa y'inkazi iba idashobora kuguma aho ngaho uko byagenda kose. Mu mashyamba no mu mukenke, intare n'impyisi zirwana ijoro n'amanywa. Ziri mu nyamaswa zangana mu buryo buzwi mu isi yose y'inyamaswa z'igasozi. Urwango rw'intare n'impyisi rukomoka ku bakurambere b'izi nyamaswa zombi. Ba sekuruza bazo ba kure bari basanzwe ari abanzi. Dinocrocuta gigantea niwe mukurambere w'impyisi, gusa yo yari ikubye inshuro 4 mu bunini impyisi z'uyu munsi. Yari ifite agahanga gakoze uruziga, ari nabyo byayihaga ububasha ntagereranywa bwo kuruma ndetse no gushuna. Inyamaswa byaziranaga cyangwa byahoraga bihigana yari ubwoko bw'ingwe yitwaga Amphimachairodus giganteus. Iyi ngiyi yagaragaye ku isi mu myaka miliyoni 10 ishize. Urwasaya rwa Amphimachairodus giganteus ntabwo rwari rufite ingufu nyinshi, ariko rwari runini ku buryo iyo yasamaga yakoraga imfuruka ya dogere 60. Izi ni inyamaswa ebyiri zamaze imyaka miliyoni 3 zihanganye. Zose zazimye bitewe n'uko ihindagurika ry'ikirere ryamazeho inyamaswa zahigaga, bityo zibuze ibyo zirya, nazo zirazima. Mu mateka y'ihindagurika ry'ikirere n'uruhererekane rw'ibinyabuzima, inyamaswa nini nizo zakunze kugirwaho ingaruka no guhitanwa n'impinduka kamere izo arizo zose zabaye ku isi. Amashyamba yo mu Rwanda na Uganda acumbikiye indyabyatsi nini igaragaza neza uburyo inyamaswa nini arizo zigerwaho n'ingaruka za mbere iyo habayeho ihinduka kamere ku isi. Ingagi zo mu misozi nizo nyamaswa zisa n'ikirango cy'akarere k'ibiyaga binini ka Afurika. Nizo nini mu nguge zose zibaho. Imwe ishobora gupima ibiro bigera kuri 200. Ubu bunini bwayo bufite ikiguzi. Kugira ngo ibeho, igomba kurya ibinyacumi by'ibiro by'amababi buri munsi. Mu binyacumi bike by'imyaka ishize, amashyamba ya kimeza ingagi zibamo zikanakuramo ibyo kurya ntabwo yasibye kwigarurirwa no gusarurwa n'abantu. Mu myaka 30 ishize, ku isi yose hari hasigaye ingagi 600 zo mu misozi zonyine gusa. Bitewe n'ingufu zashyizwe mu kubungabunga ubuzima bwazo no kurinda aho ziba, uyu munsi zirarenga 1000, kandi umubare wazo urakomeza kuzamuka. Gusa ziracyari ku rutonde rw'inyamaswa zishobora kuzima, ariko uburyo zirimo kwiyongera bigaragaza ko abantu babishatse babuza zimwe mu nyamaswa kuzima burundu. Inyamaswa nini zo ku isi uyu munsi nibwo ziri mu byago kurusha ikindi gihe cyose zabayeho. Hari zimwe mu nyamaswa nini zibaho mu byago byinshi byo kuzima bitewe n'ubunini bwazo. Ubunini bwazo nibyo byago byazo. Deinotherium niyo nyamaswa y'inyamabere yo ku butaka nini yabayeho kurusha izindi zose mu mateka y'isi. Yabayeho mu myaka miliyoni 15 ishize, ikaba umukurambere w'inzovu zo ku isi uyu munsi. Yari ifite umutonzi utari muremure nk'uw'inzovu, ikagira amahembe yihese areba inyuma. Bitekerezwa ko yakoreshaga aya mahembe mu gushishura ibiti, kubera ko yaryaga ibihu cyangwa se ibishishwa byabyo. Ariko mu myaka miliyoni 1 ishize, isi yahuye n'impinduka zikomeye zitewe n'ikirere cyayo. Kunanirwa kwihanganira izi mpinduka byatumye izi nyamaswa zishira ku isi. Uyu munsi inzovu zo muri Afurika nizo nyamabere zo ku butaka nini kandi ziremereye mu zisigaye ku isi. Izi ngabo zishobora gupima metero 3 z'uburebure, ibishobora gupima toni hafi 6 z'uburemere. Zimwe zifite amahembe maremare yenda gukora ku butaka. Hari izifite amahembe ashobora gupima metero 2 z'uburebure. Bibarwa ko izisigaye ku isi ziri hagati y'40,000 n'50,000. Muri Afurika hari izibarirwa mu 415,000. Hari igihe inzovu zitari akabuze muri Afurika, gusa abahigi barenda kuzimaraho. Amahembe yazo bazikuraho bayakoramo imitako. Ubucuruzi bw'amahembe y'inzovu buri mu bucuruzi butemewe n'amategeko bwinjiza amamiliyari y'amadolari, miliyari 3 z'amadolari buri mwaka. Kimwe natwe, inzovu ziri mu nyamaswa zishobora kumara imyaka myinshi ku isi. Kimwe natwe, ziri mu nyamaswa zigira imibanire yubatse mu buryo buhamye. Zigira umuyobozi, zifite ubwonko bubika amakuru igihe kirekire, kandi zifite amarangamutima yenda kumera nk'ayacu. Iyo inzovu ziza kuba inyamaswa zigira aho zituye, zari kuba zifite umuco. Zari kujya zipfusha imwe muri zo zigakora ikiriyo. Iyo turi mu bukerarugendo, tuzibona mu matsinda manini cyangwa se imikumbi. Ziriya ziba ziri hamwe, zigendera hamwe, zirisha hamwe, zishokera rimwe, ni inzovu z'ingore n'abana bazo. La matriarche, inzovu y'ingore ikuze kurusha izindi, yabonye byinshi mu buzima, niyo iyobora izindi nzovu z'ingore zigenda mu mikumbi minini. Ziri mu nyamaswa zibaho buri imwe yita ku yindi kurusha ibindi binyabuzima byinshi, twebwe tutarimo. Inzovu mu myaka yazo ya mbere y'ubuzima zitabwaho cyane. Inzovu zikora byose ngo abana bazo babeho mu mudendezo. Abana b'inzovu ntabwo bajya baba bonyine, buri gihe bahora mu matsinda y'umuryango. Abana b'inzovu batangira kwigenga ari uko bafite nibura imyaka 14 y'amavuko, ni hafi nkatwe neza neza. Imikumbi y'inzovu imara amasaha menshi y'umunsi igenda. Zikoresha icyumviro cyo guhumurirwa no kunukirwa mu kugendana. Amazuru yayo akora kurushaho inyamaswa nyinshi ziba ku butaka. Mu kugenda kandi, kugira ngo zitayoba, zinakoresha ibyitwa ondes acoustiques zo ku butaka. Ni ukumva uburyo ubutaka buvuga n'uburyo butigiswa n'imirindi yazo cyangwa se y'ibindi binyabuzima biburiho iyo bukandagiweho. Kuri zo, buri hantu zigeze ntabwo hagira impumuro yaho yihariye gusa, ahubwo buri hantu hanagira ijwi ryaho ryihariye ry'imirindi. Wowe iyo wumvise imirindi wumva yose ari imwe, ariko ubutaka ntabwo buvuga kimwe. Kuriya tugenda dutera intambwe. Inzovu ibashije kuvuga uburyo buri ntambwe ivuga cyangwa yirangira, yakumva uburyo buri yose ivuga ukwayo, nyamara twebwe twumva zivuga kimwe. Iyo inzovu ikiri akana, igenda ibika mu bwonko bwayo amajwi n'impumuro itazigera yibagirwa na rimwe mu myaka yose izamara ku isi. Iyo yumvise impumuro y'imyembe ihiye ku nshuro ya mbere, ubwo biba birangiye. Ubuzima bwayo bwose izahora izi iyo mpumuro mu mutwe. Uko umwana wacu tumwigisha ko kiriya ari igikombe, iriya ikaba isaha, iyi ikaba telefone, ni nako akana k'inzovu iyo kumvise impumuro bwa mbere gahita kamenya igiteye iyo mpumuro, maze ubuzima bwako bwose kakazaba kazi ko icyo kintu gitanga ubwo bwoko bw'impumuro ari ikintu iki n'iki. Ubu bubasha budasanzwe bw'ubwonko bwazo mu gufata amoko runaka y'impumuro nibyo bituma inzovu zitayoba, ikaba yava i Kigali ikajya i Muhanga inyuze inzira imwe itayobye kandi ikagenda buhoro. Ingano y'ubwenge bw'inyamaswa iba nini cyangwa nto bitewe n'uko ubwonko bwayo bungana. Nibyo, ubwonko bunini buba bufite ubushobozi bwo kugira ubwenge bwinshi, ariko ntabwo iyi ngingo ariyo yonyine igena ingano y'ubwo bwenge. Twebwe abantu, inyamaswa zifite ubwenge bwinshi kurusha izindi zose ziba hano ku isi, dufite ubwonko bupima ikiro 1 n'amagarama 400. Ubwo ni ubwonko bwacu abantu bakuru. Ubwonko bw'inzovu bupima ibiro biri hagati ya 4 na 6. Bitekerezwa ko uko ubwonko buba bunini ariko bugira utunyangingo twinshi tw'ubwonko twitwa cellule neurale cyangwa se neurone. Ibi ngibi bigasobanura ko uko utwo tunyangingo tuba twinshi, tugira ubushobozi buri hejuru mu gusesengura ndetse no gutunganya amakuru yose yinjira mu bwonko. Gusa mu kugira ubwenge bwinshi, igifite agaciro ni ingano y'ubwonko uyigereranije n'ingano y'umubiri w'iyo nyamaswa. Babyita allométrie. Iyo inyamaswa nini ifite n'ubwonko bunini, ubwo iyo nyamaswa iba ifite ubwenge bwinshi. Iyo inyamaswa ari nini ariko ikagira ubwonko buto, haba hari amahirwe menshi ko iyo nyamaswa ifite ubwenge buke. Inzovu ifite ubwonko bukubye ubwacu inshuro ziri hagati y'3 n'4 mu bunini. Kugira ngo inyamaswa imenye ubwenge, ingano y'ubwonko bwayo ntabwo ariyo yonyine ibigiramo ijambo ryo kuvuga gusa, ahubwo n'ahantu utunyangingo two mu bwonko bwayo tugiye duherereye naho hagira uruhare mu kugena ingano y'ubwenge iyo nyamaswa izagira. 98% by'amakuru yose yinjira mu bwonko bw'inzovu yabika mu gice cy'ubwonko cyitwa cerebellum. Nicyo gice cy'ubwonko gitanga ubushobozi bwose bwo kwinyeganyeza no gukoresha ibyumviro. Ni kimwe mu bice by'ubwonko by'ingenzi kubera ko nicyo gituma duhumurirwa, twumva udukozeho, twumva ububabare, duhagarara, tugenda n'ibindi. Iyi niyo mpamvu inzovu y'ingore iyobora izindi mu ishyamba iba izi neza ahantu haherereye amazi, ikabyibuka igendeye ku mapfa yigeze gutera ikarokorwa n'uwo mugezi. Niba mu myaka 5 harigeze kuba amapfa akomeye zikabura amazi, ariko zikaza kuvumbura ahantu hari umugezi, zikanywa amazi, zikanayimenaho zigahembuka, ububabare zahuye nabwo icyo gihe, icyokere, icyaka n'uburyo ziyumvaga ndetse n'inzira zanyuzemo kugeza zivumbuye ayo mazi, ntabwo bizigera bizivamo, ku buryo igihe cyose zizakenera amazi zizayoboka ya nzira neza neza nk'uko zayinyuze, zidaciye ku ruhande, zikagera aho ayo mazi ari, nubwo haba hashize imyaka ingana iki. Uku ni nako bigenda iyo uyihemukiye. Uramutse uyibabaje nk'uyu munsi, ukabasha kuyicika itihoreye, ukazagaruka mu myaka 5 iri imbere, ako kanya ikikubona muri iyo myaka 5, uriya mutonzi wayo uhita ukurura impumuro yawe, maze cerebellum yayo igahita igereranya iyo mpumuro n'iy'ibihumbi by'impumuro yabitse, igatoranyamo iyo ngiyo yawe wowe wigeze kuyihemukira mu myaka 5 ishize. Ako kanya igahita yibuka agahinda yigeze kugera mu myaka 5 igatewe nawe. Ntabwo yibuka ako gahinda gusa, yibuka n'ingano y'ubushyuhe bwariho icyo gihe, amajwi yavugiraga hafi aho ngaho, neza neza nk'aho bibaye ako kanya, ubundi igahita yihorera. Imiryango y'inzovu iri mu miryango iyoborwa n'abagore. Inzovu y'ingore niba ari umuyobozi mukuru mu itsinda. Inzovu z'ingore nizo zikunda kugenda mu matsinda, iz'ingabo zo zikunda kugenda ziri zonyine. Ni ukuvuga buri ngabo ikunda kwigendana. Bijya kumera nk'abantu, aho abagabo benshi bahurira mu tubari ku mugoroba. No ku nzovu, ingabo buri yose yirirwa yigendana, ariko zikagira ahantu zikunda guhurira. Kenshi hakunda kuba ari ku nkombe z'imigezi cyangwa se inzuzi cyangwa se ibiyaga, zigasangira amazi zikanayamenanaho. Izi nyamabere nini kurusha izindi zose zo ku butaka zimara amasaha menshi y'umunsi zirya. Amasaha 19 kuri 24 ziyamara zirya. Uriya mutonzi wayo niwe ikoresha mu gufata ibyirya, nko kurandura ibyatsi n'ibiti. Uriya mutonzi ntabwo ubamo igufa, ahubwo ugizwe n'inyama zikomeye cyane zituma inzovu iwukoresha mu guterura ingiga y'igiti, ikanawukoresha irandura akatsi gato cyane. Mu buryo bw'imiterere, uriya mutonzi ni icyarimwe umunwa wo hejuru w'inzovu, ukaba n'izuru. Ishobora kuwerekeza mu cyerekezo icyo ari cyo cyose. Ikibazo kiruta ibindi kuri iyi mibereho ni uko izi nyamaswa zirimo kuzima kubera abahigi. Inzovu ni imwe mu nyamaswa nini zo ku isi ubu zirimo guhangana no kurokoka, kubera ko zirimo gushiraho ku muvuduko utarabayeho mbere. Hejuru ya ½ cy'inyamaswa nini ziri ku isi ziri mu byago byo kuzima. Inyamaswa nini zose zinakenera ahantu hanini ho kuba. Ikibazo ni uko abantu barushaho kugenda bigarurira ubutaka bwahoze buzigenewe. Umunsi zizashiraho bizagenda bite? Tubashimiye ko mwabanye natwe. Ndabashimiye. Wari uzi ko ikiganiro cya Radiyo Rwanda.